Jita warahindutse. Ahubwo ngaho usigaye unasoma na Jita. Yego. Ariko koko mbavuga uzi nishobora gusomana. Ah, yo biriya ni edit, ari uko cameraman. Ni edit, bafashe umunwa bahuza n'uriya. Ya, bakabihuza. Jita, byamara iriya guhura. Ntago ari edit. Ndabisoma, ntago ari edit. Inshuro zingana kuriya. Simbizi, muri comment batubwira, ariko icyo mpamya neza ni edit. Ntabwo biriya bintu G-Taff yabikora. Biriya bintu we ari we wabikora koko? Nyine nibyo nibaza. Ntabwo. Nasura ni chéri wawe? Ni kamera yabikoze. Ok, uriya ni iki cyawe? Uriya mukobwa ni umuhanzikazi. Ugenda gake gake. Narakwitegereje. Iriya video ndongeye nyisubiramo, noneho abantu barayinyoreje ngo reba G-Taff wawe, nanjye ndayireba. Ndasubira muri G-Taff, urongera noneho bikoze nk'inshuro nk'eshanu. Ngo iki? Abagore tuve muri duhangane, tuve muri duhangane. Pole mama, komera chérie, ihangane. Abanyamakuru hari igihe batagira ubumuntu. Reka mbivuge gutya, ibi ntuzabikate Sandra. Niba ubona mu rugo byanze, bivemo. Yo. Ibi bintu akenshi biterwa no kutigana muri fiançailles. Abana benshi bari ku muhanda kubera kubyarana n'umuntu mudakundana, kubyarana n'umuntu mutegeze mutegura gahunda yo yuko mugomba kubana akaramata. Please, mugerageze babyeyi, mwumvikane. Niba byanze, mushake uburyo mutandukana. Ibyo bibaho. Ariko mujye nujya gushaka ujye utekereza ngo kubera iki abantu bavuga ngo ngiye mu ijuru rito, wowe ukaba ushaka kujya muri gehenomu kandi ubibona. Ni ukuri tugerageze dushakane kuko dukundanye, dushakane kuko umuntu wumva ari inkingi ikomeye ubonye mu buzima bwawe, utayifite wahungabana. Shaka impamvu zikomeye zituma ubana n'umuntu, atari ukuvuga ngo ugiye gutyo gusa gushaka kugira ngo Aderesi. Jita warahindutse. Ahubwo ngaho usigaye unasoma na Jita. Yego. Ariko koko mbavuga uzi nishobora gusomana. Ah, yo biriya ni edit, ari uko cameraman. Ni edit, bafashe umunwa bahuza n'uriya. Ya, bakabihuza. Jita, byamara guhura. iriya ntago ari edit. Ndabisoma, ntago ari edit. Inshuro zingana kuriya. Simbizi, muri comment batubwira, ariko icyo mpamya neza ni edit. Ntabwo biriya bintu G-Taff yabikora. Biriya bintu we ari we wabikora koko? Nyine nibyo nibaza. Ntabwo. Nasura ni chéri wawe? Ni kamera yabikoze. Ok, uriya ni iki cyawe? Uriya mukobwa ni umuhanzikazi. Ugenda gake gake. Narakwitegereje. Iriya video ndongeye nyisubiramo, noneho abantu barayinyoreje ngo reba G-Taff wawe, nanjye ndayireba. Ndasubira muri G-Taff, urongera noneho bikoze nk'inshuro nk'eshanu. Ngo iki?